reka subiremo icyambere gituma ububyutse buba ubuzima. Kuko si event ibaho ngo izagende, ni ibintu biza ukabigira ubuzima ugomba kubamo. Nuko inzara n'inyota by'Imana bitagomba gushira kuri wowe. Nuhindura inshuti ariko inyota y'Imana n'inzara y'Imana bidashize muri wowe. Icya kabiri nuko iby'Imana bihora ari priority kuri wowe. Reka nsobanura iki kintu. Isi ntirimo iratwemerera, isi irashaka kutugira bize, ntitwemerera ku mwanya usagutse ngo tuwuhe Imana. Ubundi isi irashaka ko duha Imana umwanya usagutse kandi itaho duha ntawe duha. Ariko iyo iby'Imana byabaye priority mu buzima bwawe uhora mu bubyutse. Iby'Imana ntukabigema roko leta resta umwanya usigaye, ni igihe iby'Imana bihora ari priority muri wowe. Icya gatatu ni uguhorana umutima umenetse. Iyo ibi bitatu wabigize ubuzima, ububyutse buba ubuzima. Iyo ibi bitatu byabaye ubuzima, ububyutse buba ubuzima, ntiba events. Nicyo njyewe njya ntekereza ngo twe kubyita igihe caje hanyuma kikagenda. Kigiye. Twe kubyita event yaje hanyuma bitubera ubuzima. Hanyuma ibi bitatu bizatuma bitubera ubuzima. Amen. Tuvuga ijambo ry'Imana kugira ngo abantu bahinduke. Kuko twebwe ijambo ry'Imana ravuga ngo mwebwe muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi. Ni ukuvuga ngo abantu bakwiye kureba uwo mudugudu bakaza bawusanga, apana kugira ngo twebwe twuze twinaga mu isi. Koze nitwa Pasteur Mutagoma Godin, ndi umushumba mu itorero rya New Jerusalem Church. Ndubatse, mfite umudamu n'abana babiri. Godin, tuguhaye ikaze Pastor. Yesaba umugisha. Ngewe rero ugiye kuyobora kino kiganiro cy'uyu munsi. Amazina ni Emile Ngironsanga, nkaba ndi umukristo wa Foursquare Kimironko, by'umwihariko nkaba nyoboye urubyiruko. Nanjye ndubatse, mfite umudamu n'umwana umwe. Uyu munsi rero nk'uko mubibona ni urubyiruko, ububyutse n'urubyiruko. Turaza kuganira, turaza kubicukumbura, turaza kubijyamo neza. Iyo byabaye urubyiruko biba byabaye ibindi. Hazamo ibintu byinshi. Rero dufite umwanya utari munini ariko utari na mutoya cyane, kandi turizera ko Imana iri buze kudushoboza tukagira byinshi twigira hamwe. Reka rero munyemereye dusenge Imana. Mana, ndagushimye. Ndagushimye ko waturemye, ngushimiye ku mpano y'ubuzima ukomeza kuduha Mwana. Ngushimye ko waturemye uturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo witeguriye. Ngushimiye ko waturemye ukaduha guca muri iki cyiciro cyo kuba urubyiruko, ubwiza bw'umusore n'imbaraga ze. Mwami, twarabibonye henshi wakoranye n'urubyiruko, wakoresheje urubyiruko mu buryo butandukanye. Mu bubyutse bwagiye bubaho ahenshi wakoresheje abantu bakiri bato. Turabizi neza ko uyu munsi hari byinshi turi bwige, uyu munsi hari byinshi tugiye kuganira bituma bidufasha kumenya ububyutse mu rubyiruko n'icyo budutegerejeho, n'icyo dutegerejeho. Mwami, tuguhaye ikaze, ubane natwe, dusabiye umugisha abadukurikiye. Iki ntabwo ari ikiganiro gisanzwe, turizera ko Mwuka Wera ugendagenda ukora ku mitima y'abakurikiye, ukora ku mitima y'abazacyumva nyuma. Mwami, hakaba impinduka. Ibyo turabyizera. Twizera imbaraga zawe zikorera muri twebwe, twizera imbaraga zawe zikorera muri tekinoloji. Turabizi neza ko n'abazumva kino kiganiro nyuma hari ingamba nshyashya bazafata kugira ngo tugaragaze ubwami bwawe, tumanure ubwami bwawe. Tuguhaye ikaze, turakwishimiye, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Twongeye kubaha kaze. Turatangira. Abajene rero dukunda ibibazo, turatangira n'ibibazo. Ubundi iyo bavuze ngo ububyutse, Pastor Godin, ububyutse tubyumva mu mateka, twumva ububyutse bwabaye Gahini, tukumva ni nk'abasaza nyine babandi. N'abaciye hano ibiganiro byatambutse hano, umuntu yarakubwira ngo twebwe twagiraga gutya, twebwe byagendaga gutya.
abajene rero ntabwo tuba muri twebwe byagendaga gutyo tuba muri mu bihe byacu bya none ububyutse ariko ubusobanuro buganisha ku mujene ku rubyiruko. Murakoze. Ububyutse muri rusange hari ukuntu mu gisobanuro gisanzwe ni ukongera gusa n'uwita ku bintu abantu ba kera bitagaho cyangwa se bikwiye kwitabwaho. Rimwe na rimwe reka mbivuge muri ayo magambo, iyo tuvuga ububyutse tuba tuvuga ngo abakristo hari ibihe bagize uyu munsi dukwiye kongera gutindaho cyane, ariko rimwe na rimwe hari igihe tubivuga tukirengagiza ko n'uyu munsi hari igice kimwe cyabwo gihari, kubera ko iyo abantu bakora haba hari kirimo gukorwa. Rimwe na rimwe hari igihe tuvuga ngo ibihe bya kera biraruta iby'ubu, ariko uyu munsi turabona abavuga ubutumwa bato bagikora umurimo babyutse koko. Noneho usanga akenshi tuvuga ngo ese koko buracyahari, ese burahari. Ababyibaza rero hari igihe bamwe bavuga bati burahari, abandi bakavuga ati nta buhari, bitewe na state umuntu arimo, bitewe n'igihe ahari. Ariko nko ku rubyiruko rw'iki gihe ruhari ubu ngubu, hari ababufite hari n'abatabufite. Ntago twahita tujenereza ngo tuvuge ngo nta buhari. Hari ababufite, hari abafashe ibyo bihe bafite intention yo gukora ku Mana muri ibi bihe, ariko hari n'abandi barangaye bisaba nyine ko abantu bongera kubyuka. So rero kuri twebwe urubyiruko, reka mvuge gato, urebye ububyutse ukuntu bujya buba, urubyiruko rufite ikintu rwihariye. Urubyiruko rubasha kumva Imana muri iki gihe, ariko ntirufite experience y'uko Imana ivuga. Reka mbyite gutyo, rubasha kumva Imana. Urebye mu gihe cya Eli ngo yari asobanukiwe uko Imana ivuga, ariko uwo Imana irimo guhamagara muri icyo gihe wadafite amakuru. Mubyibutse neza, ugasanga Imana irahamagara Samweli akajya kubaza ati se ni Imana ivuze cyangwa ntivuze. Nuvuga hari abafite experience y'uko Imana ivuga ariko itakivugisha, bikeneye ko babwira abantu ngo Imana ivuga gutya. Mwe murabyumva? Ni ukuvuga ngo rero ububyutse still Imana irahamagara urubyiruko, ariko dukeneye ko abantu ba mbere yacu, abantu bari hirya gato bazi experience y'ukuntu ibintu bijya bimera, umuntu nibabona atangiye kuvuga bavuga bati nuko twatangiye, shyiramo imbaraga. Ariko iyo hatabaye rero kuzuzanya hagati y'abazi ibihe bya experience n'abantu barimo kumva Imana muri aka kanya ikikoresha, kuko urubyiruko tuba twumva Imana icyo yakora muri aka kanya. Ariko abakera cyangwa se ababayeho mu bihe byacu bya mbere baba barabibayemo, ariko batakirimo guhagurutswa kuko ntabwo Imana yatangira guhagurutsa abasaza, irimo irahagurutsa abajene. Rero abajene navuga ngo tube maso, kuko Imana yo iri mu kazi, ariko nanone dukeneye ukuboko gusobanukiwe uko Imana ivuga muri ibi bihe. Arakoze cyane Pastor Godin. Anyibukije umuntu wigeze gutanga ubusobanuro bworoshye kandi bwumvikana, bamubajije ububyutse ari cyo. Aravuga ngo ububyutse ni nk'uko umuntu yaba ahumirije, warangiza ukamubwira ngo ahumure. Ndabisanisha n'icyo musorejeho, ni ukuvuga ngo Imana irakora. Umwuka w'Imana arahari, yaratanzwe, arimo aragenda arakora. Ikiba gikenewe rero ni uko abantu bakanguka. Ni ukuvuga ngo abajene, uko Pastor God avuze, birasaba ko dukanguka tukamenya ko mwuka hari agenda akore. Evangeliste Hoduma, ndabizi ko umaze igihe ubisobanura hano, naragukurikiye inshuro nyinshi, ariko ndashaka kuduha ubusobanuro bw'ububyutse ubujyanisha. Wakiriye abantu benshi hano bakuze mu myaka, baba navugaga bavuga ngo twebwe twagiraga gutya. Ni gute turi buhuze ububyutse n'urubyiruko? Thank you. Murakoze cyane. Ndaza kugaruka ku cyanditswe kiri muri Yoeli ibice 3 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Hanyuma ndagaruka ku magambo abiri. Gerageza gutanga ubusobanuro bw'ububyutse mu rubyiruko. Uko cyanditswe kivuga, ntago ndi bivuge neza uko kiri, kubera ndashaka gukuramo ayo magambo abiri. Bibiliya mu Cyongereza biravuga ngo abasore bazagira vision, hanyuma ngo abasaza bazagira dream.
bazarota. Ububyutse, ubusobanuro cyangwa definisiyo y'ububyutse ujyanishije n'icyo cyanditswe cyo umuhanuzi yahanuraga ahanura ibi bihe turimo ko hazagera igihe umwuka ukamanuka hakaza ububyutse. Hanyuma abasore, ububyutse buzaba buje muri icyo gihe ni iki kizafata abasore? Bazagira vision. Definisiyo y'ububyutse ku basore, kuko mu gihe cyacu cy'ubusore ni igihe tuba dufite vision nyinshi, ariko ni ukugira vision imacinga n'ubushake bw'Imana. Amen. Kuko ni igihe dufite abasore barimo bararota, ndashaka, ariko tugafata za vision dufite tukazimacinga. Sinzi uko ndi busobanure kumacinga mu Kinyarwanda. Tukazihuza, tukazijyanisha n'ubushake bw'Imana, kuko mu gihe cy'ubusore ni igihe cyo kugira vision. Yego. Ububyutse tugomba kubamo nk'abasore, definisiyo ni uko muri viziyo zacu nk'abasore zimacinga n'ubushake bw'Imana. Amen. Ndumva ninjya hepfo ndaba ngiye ku by'abasaza, ariko ku by'abasore ni uko dufata vision, amayerekwa dufite, tukayamacinga n'ubushake bw'Imana. Muri ayo mayerekwa niko kubyuka k'urubyiruko, ni uko mu byo tubyutsemo byo kugira amavision tubimacinga n'ubushake bw'Imana. Amen. God bless you. Imana iguha umugisha cyane. Ndibaza ko abadukurikiye uyu munsi turaza kugira ibihe byiza, nabyumvisha. Ndibaza n'ubwa mbere numvisha ubu busobanuro mu gihe cyose tumaze dukurikirana zino sessions cyangwa izi nyigisho ku bubyutse. Urumva ko uyu munsi wihariye. Ni ukuvuga ngo umusore udukurikiye wumve ko ubusobanuro bw'ububyutse ku musore, icya mbere umenye ko umwuka w'Imana ahari. Ube maso. Icya kabiri, ya mayerekwa yawe ufite. Umusore utagira amayerekwa wo ntabaho. Nicyo gihabarimo. Nicyo gihabarimo. Ubugeze mu myaka yo kwereka. Yego. Ubugeze mu myaka yo kugira inzozi. Ndashaka gukora iki, ndashaka kujya, ndashaka kuzagera. Ariko ibyo byose ushaka kugeraho, ubanze urebe ko bihura n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Amen. Hallelujah. Amen. Now, Pastor God hari ikintu yavuze nshaka ko tugarukaho. Yavuze kuri Samweli na Eli. Amateka agenda atwereka ko abantu benshi habaye ububyutse. Hano nivuga ububyutse, hari ububyutse butandukanye. Hari ububyutse nka event yabaye. Murambo barakoresha iyo nk'ikintu cyabaye, abantu bakuzura umwuka wera, abantu bagakora ibitangaza, Imana ikagaragara, ariko bikibagirana. Hari n'ububyutse tuvuga hano bw'uko umuntu noneho yisobanukirwa akavuga ngo za nzozi mfite nk'umujene ndazihuza gute n'umugambi w'Imana, ndazihuza gute n'ubushake bw'Imana. Kuko ububyutse ngewe simbona ko ari ikintu cyiza kikaba force kikarangira. Tukavuga ngo mu 2020 mu Rwanda Kimironko habaye ububyutse, abajene buzura umwuka wera, ibitangaza birakoreka. None twazahura nyuma y'imyaka 10 umuntu akavuga ngo ku gihe cyacu byagenze habaye ibi nibi. Ni gute tuza guhuza cya kintu cyo kuvuga ngo ububyutse ariko atari event iba iri buhure na wa mugambi w'Imana ku buzima bw'umujene. Kuko nitufata kuri Samweli ndaza kugera ku kindi kibazo cyo kwemera kurerwa nk'abajene, ariko ubu noneho ni gute turi buhuze bwa bubyutse buhoraho, buzahoraho, atari ikintu kiba kikarangira. Dufatiye urugero kuri Samweli nk'uko mwamuvuze. Urumva wanabivuze, uravuga ngo uraza kuvuga ku kintu kijyanye no kurerwa n'ibindi. Hari muri iki gihe cya none koko buri abantu tugomba kumenya ngo Imana ikorana n'abantu ba mbere, ariko ikagenda ikorana n'abakurikira. Rimwe na rimwe ibintu dukora ntago cyangwa se ibyo turimo ntago twabivumbuye, ahubwo hari Imana yabyeretse mbere. Ntago tubivumbura, hari Imana yabyeretse mbere, hanyuma tukagendera muri uwo mugambi wundi. Noneho urebye nko muri Zaburi ya 78 baravuga ngo ibyo twumvise tukamenya
twebwe ibyo twumvise noneho tukamenya. Hari ikibazo cyo kumva ariko hari no kumenya. Noneho ngo ibyo basogokuruza noneho bo batubwiye. Aya makuru yose ukayakusanya nk'umujene, wamara kumva uyakusanyije, icyo gihe ukabihagararamo noneho akaba ari byo ugenderamo. Buriya umuntu yisuzuma bijyanye n'ijambo ry'Imana na ya migambi yose na za vision zose, no kuvuga ngo ese bino bintu birahura n'ukuri kw'ijambo. Noneho ugakurira muri uwo murongo, ugakura utagenda imbere y'Imana, utanagenda inyuma, ahubwo mukajya mujyana. Niyo mpamvu hari igihe umuntu atekereza akavuga ati nshobora kwiruka nkajya imbere y'Imana, wayisiga nta kintu byagufasha, nanone igusize n'ibindi bibazo. So ugomba kwisuzumira hagati muri rya jambo. Noneho aho uko Samweli yabayeho afite Eli, ariko afite n'abahungu babikora nabi. Hari abandi bajene bo ku gihe cye babikoraga nabi bari bahari. No kuvuga ngo aho hantu hagati aho yagombaga kwisuzumira hehe, kwisuzumira ku ijambo ry'Imana, akavuga ati ngewe ntandukanye n'aba bantu bose, ngewe ndi jyewe. None ibyo bigatuma atagira ububyutse bw'igihe gito, ahubwo akagira ububyutse bwa lifestyle, ugahora wumva Imana muri wowe. Icyo gihe rero ijambo ry'Imana ni ikintu cy'ingenzi kugira ngo umuntu akure, aribemo, arigenderemo, hanyuma rihindure ya migambi ye guhura n'imigambi y'Imana. Nicyo kintu cy'ingenzi. Arakoze cyane Pastor Godin. Avuze ikintu gikomeye kiri mu byo natekereje ntegura uyu munsi. Turaza kureba ijambo ry'Imana n'umujene. Ese umujene aracyagira umwanya n'ijambo ry'Imana? Ni ryo rimusuzuma cyangwa arimo gusuzumwa na social media n'ibyo abandi bapostinga n'ibyo abandi bakora? Urumva dufite ibihinyuza byinshi cyane nk'abajene muri iki kinyejana turi kubamo. Evangeliste Huduma, ese wowe iyo urebye cyangwa ugiye gutanga ubusobanuro bw'ububyutse, ni lifestyle, ni uburyo bw'imibereho cyangwa ni ikintu kiba, ni event bikibagirana bikandikwa mu mateka, hano tukahashyira urwibutso abantu ukazajya baza gusura ko hari umwaka umwe abajene bo muri Foursquare bigeze kuzura umwuka wera, ibitangaza birakoreka? Wowe bisobanura gute? Urakoze cyane. Ndasa n'ugaruka nanone ku byo nasobanura gushize. Ikibazo gisa n'iki ngiki, icyo twita ububyutse ntabwo ari event, si igihe kikimanuka hanyuma kiza kigashira nk'igihu keyuka kagenda. Ububyutse ni ubuzima. Hanyuma biraza kumfasha, sinzi niba ari wo mwanya kugira ngo nsobanure icyo kintu gituma ububyutse buba ubuzima. Ni ubuzima, si ikintu kiba nk'uko wari ubivuze ngo aha kuri Foursquare habe monima abantu bazajya bibukiraho ngo igihe runaka, kuki tutabihoramo? Noneho impamvu zituma tubihoramo ni izihe? Kugira ngo tubibwire abantu ko ububyutse atari events, atari ikintu kiza ngo giceho, ari ubuzima. Bigenda bite kugira ngo ububyutse bibure umuntu ubuzima? Ubeho uri umusore uri mu bubyutse, reka mbyite iki kintu, kuba mu bubyutse dans l'état et dans les distances. Reka mbisobanure. Kuba mu bubyutse mu gihe cyose n'ahantu hose. Hari abantu baba mu bubyutse kubera aho bari bahinduramiye n'inshuti bari kumwe bahinduramiye bigahinduka. Hari abantu baba mu bubyutse mu imyaka bagera mu yindi bigahinduka. Hari abantu baba mu bubyutse kubera ubuzima bayemo, ubuzima lifestyle yahinduka bigahinduka. Bigenda bite noneho kugira ngo ububyutse bubere umuntu ubuzima? Uhinduye ahantu komeze mu bubyutse, uhinduye inshuti komeze mu bubyutse, uhinduye ubuzima imibereho ni guhindukiraho komeze mu bubyutse. Ni iki rero? Reka mvuge ibi bintu ko ari bitatu hanyuma nsubize ijambo. Icya mbere kijya gituma umuntu ahora mu ubuzima buba lifestyle, nuko igihe cyose situation ihindutse wo komeza kugira inyota y'Imana. Amen. Kugira inzara n'inyota y'Imana bidashira. Iyo muri wowe uhorana inzara n'inyota by'Imana bidashira, bituma uhora mu buzima bubyutse.
cyo ni icya mbere. Icya kabiri, iyo iby'Imana bihora ari priority mu buzima bwawe. Amen. Ari priority kabisa. Reka subiremo icya mbere gituma ububyutse buba ubuzima. Kuko si event ibaho ngo izagende, ni ibintu biza ukabigira ubuzima ugomba kubamo. Nuko inzara n'inyota by'Imana bitagomba gushira kuri wowe. Nuhindura inshuti ariko inyota y'Imana n'inzara y'Imana bidashize muri wowe. Icya kabiri nuko iby'Imana bihora ari priority muri wowe. Reka nsobanure iki kintu. Isi ntirimo iratwemerera, isi irashaka kutugira bize, ntitwemerera ku mwanya usagutse ngo tuwuhe Imana. Ubundi isi irashaka ko duha Imana umwanya usagutse kandi itawuduha, ntawe uduha. Ariko iyo iby'Imana byabaye priority mu buzima bwawe, uhora mu bubyutse. Iby'Imana ntukabigema ariko leta resta umwanya usigaye, ni igihe iby'Imana bihora ari priority muri wowe. Icya gatatu ni uguhorana umutima umenetse. Iyo ibi bitatu wabigize ubuzima, ububyutse buba ubuzima. Iyo ibi bitatu byabaye ubuzima, ububyutse buba ubuzima, ntiba events. Nicyo njyewe njya ntekereza ngo twe kubyita igihe caje hanyuma kikagenda, kigiye. Twe kubyita event yaje hanyuma bitubera ubuzima, hanyuma ibi bitatu bizatuma bitubera ubuzima. Amen. Amen. Hallelujah. Ndizera ko abadukurikiye cyane cyane abajene, kandi nituvuga umujene cyangwa urubyiruko ntabwo ari ikibazo cy'imyaka, ni ikibazo cy'uko wiyumva. Hallelujah. Ni ikibazo cy'uko wiyumva, ntabwo ari uko ugejeje imyaka 30 ngo washaje. Oya, ni uburyo wiyumva. Urumva ko Imana yaba ikigukoresha nk'uko Kalebu yabwiye Yoshua, aramubwira ngo uko nari imeze nkifite za mbaraga nizo nkifite. Ni ikibazo cy'imbaraga Imana iguha, cyane cyane bijyanye n'iki ishaka kugukoresha. Avuze ikintu cy'inzara n'inyota mu bintu bitatu uvuze. Avuze ikintu cy'inzara n'inyota. Ikibazo gikomeye dukunda kugira nk'urubyiruko nuko ibyo abantu bita inzara n'inyota y'Imana tujya tubyitiranya n'ibyifuzo. Yego. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu atarashaka, yaba umuhungu cyangwa umukobwa, atinda imbere y'Imana. Nimvuga gutinda imbere y'Imana, nabwo harazamo ibindi bintu byinshi bitandukanye. Nuko tumubona ku rusengero ku wa mbere nimugoroba akarara abahari. Mbese ni ngombwa uvuga ngo ninde muntu waba uri ku rusengero ugahita wumva izina ry'umuntu runaka riraje. Ariko mu by'ukuri nuko hari icyo ashaka ku Mana, arimo gusengera umufasha, cyangwa se arashaka akazi, cyangwa se arashaka ko Imana imuhindurira amateka. Ibyo tukabyita inzara. Pastor Godin, iyo turayita ya nzara umuvugabutumwa yatubwiye, cyangwa iyi nzara yavuze irasobanura ikindi kintu? Ni inzara zitandukanye. Hari inzara yo gushaka Imana, hari n'inzara yo gushaka iby'Imana yaguha. So abantu hari igihe kubera isi abantu bashaka kabisa ibiva mu kiganza cy'Imana, bagashyiramo ingufu zose, ariko badashaka ubusabane. Ubusabane nicyo kintu cy'ingenzi, kandi buri gihe ubona ko muzarebe ibyo abantu bita ububyutse rimwe na rimwe, niyo mpamvu biba event, kuko inzara irashira. Iyi nzara isanzwe irashira. Ni ukuvuga ngo inzara y'umugore niba utarabona umufasha izashira, inzara y'akazi izashira. Noneho ibyo ngibyo iyo abakubonye usirimba, usenga, wiriza, ukora ibiki bimeze gutyo, bakabyitiranya n'ububyutse, baba bibeshye. Iyo ni inzara ishira. Ariko inzara y'Imana ni inzara ikomezanya nawe no mu rugo, wabyaye, washatse, wabonye akazi, iyo nzara igakomeza, wakennye, wakize, iyo ni inzara yo kubana n'umukiza. Hahandi tuvuga ngo nzagumana na Yesu, izindi nshuti zansiga,
umugore yandeka abana mbega aho ukavuga ngo ahangaha uyu wenyine niwe wenyine utazamemukira. Iyo rero niyo nzara abantu tuba dukwiriye kugira, kuko ibindi byose birahindagurika. byose birahindagurika. Hari n'abayobozi b'amatorero bagira ububyutse bw'ibyo bwo kubaka, kabona mu gihe cyo kubaka barakoresha ibiterane byasaze. Kubera iki? Barashaka ko baza kubona amaturo yo kubaka, ariko byarangira bya bintu bigashira. So izo nzara zirashira. Niyo mpamvu dukwiriye kugira inzara y'ubusabane y'Imana izase. Ariko reba ububyutse Yobu yagize, akabugira ibintu byose byashize. Ni ukuvuga ngo akaba avuga ati wowe yagenda biza umukunzi wanjye ariho uko byagenda kose ngewe turi kumwe nawe. So amatwi ye agahora afungutse, agahora yumva Imana. Nicyo kintu gikomeye. Naho ibindi byose biriya bishobora kumera nyine nk'ibintu bidukanguye, ariko bikadukangura n'ubundi turarikiriye ibindi. Hari igihe Imana ibidukuruza, ariko ntabwo ari abantu benshi Imana ifatira muri ibyo. Akenshi pe baraza batatse ikabaha, kuko nyine ntimeze nkatwe, ikabaha ariko barangiza bakagenda. Mwahura imbere akakubwira ngo nabaye busy akazi, we nturubaka ntabwo uzi ukuntu bigenda. Haleluya. Ndibaza ko badukurikiye ibi bintu bitatu, inzara n'inyota. Ariko iyi nzara ukuntu Pastor Gode yayisobanuye nuko Evangeliste Huduma yabivuze, ndagira ngo ubyumve neza. Ni inzara y'ubusabane. Haleluya. Ni inzara y'ubusabane, ntabwo ari inzara y'Imana itanga. Oya, ni inzara uzi. Wenda twese nanumvishe dufite abana Imana yaratugiriye neza, kandi ndabizi ko mwese mushobora kuba mujye mukumbura abana cyane. Inzara y'ubusabane rero ni hahandi uvuga ngo nkumbuye umwana wanjye cyane. N'umwana ukuntu agukumbura bitandukanye no gukumbura ibyo uzana. Umwana nta nubwo abazi ko hari ibyo uzana, aguhobera atazi ko nicyo iyo akubonye nicyo aza ari icyo ashaka, ni wowe ashaka. Ntabwo ashaka ibyo uzanye, ntazi n'ibyo uzanye, ariko aza noneho wamuhereza ikindi kintu akarushaho kunezerwa. So iby'Imana iduha ibiture mu mutima, ariko ibishaka ko tubana nayo. No muri cya gihe tutabonye ibifatika, bisa n'ibifatika, ugagumana wa munezero uko Imana ni data, kuko yo ntihinduka. Twebwe ari ukuntu abantu duhindagurika cyane. Amen. Turakomeza kunezererwana hamwe twese, ariko iki kintu tucyumve tugisigarane. Inzara n'inyota bishingiye ku busabane, ku mubyeyi n'umwana. Turi abana b'Imana. Imyaka yose waba ufite, uko yaba ingana kose, imbere y'Imana turi abana. Rwa rukundo rero ujya ugira wakumbuye umwana wawe, cyangwa umwana wawe uko agukumbura, n'abatazi kuvuga akagukumbura, akaguhamagara kuri telefone wazindutse, hari icyo abagushakaho se. Biratangaje. Wenda mwese mufite abana. Agahungu kanjye iyo kabonye nambaye inkweto karambwira ngo none uragiye, ugiye kugenda, wagumye hano tukagumana. Iyo mpageze ahita ambwira ngo yambura ishati, kuko azi ko iyo niyambuye ishati ubwo nyine ngiye kuyicara. Kubera ko nyine nta kindi kindi arashaka wowe. Rero uko nguko umwana dushaka niko natwe Imana ntigira abuzukuru. Twese turi abana bayo. Ntabwo ivuga ngo uyu nguyu ubwo ashaje, wese wigumanye nayo iravuga muze. So dukeneye Imana rero kubana nayo kurusha gushaka ibyo. Hari umuntu w'inshuti yanjye ukunda kumbwira ngo iyo turimo gusengana buri gihe ajya avuga iri jambo ngo ubukene dufite ni Imana, inzara dufite ni Imana. Ntabwo dufite ubukene bw'amafaranga. Kandi kizakwereka umuntu wabanye n'Imana afite iyo nzara n'inyota by'Imana, atari iby'Imana itanga. Niyo muhuye arakubwira ngo nkumbuye bya bihe, yego umutima urashaka umubiri wanze, ariko nkumbuye bya bihe. Ntabwo nkumbuye iby'Imana yampaye, nkumbuye bya bihe. Duharanire rero nk'abajene iyi nzara n'iyi nyota. Papa Emile, hari ikintu gikomeye tugaruka kugira ngo tuze kugisoza. Impamvu imwe igituma ububyutse buba event, ni iyi nzara n'inyota biba byashize.
iyo bisohotse mu muntu nibyo byago bikomeye by'umukirisitu. Ni umunsi washize inzara n'inyota byo gukunda no gutegereza Imana. Ukumva muri wowe nta nzara ukigira, ukumva muri wowe nta nyota ukigira. Ububyutse, abari mu bubyutse bajya basengera muri dushe, agasengera muri toilette, agasengera mu modokari, kubera iki? Inzara ntijya imwemerera gutuza adasenze. Ahorana ubwo buzima. Iyo rero bivuyemo nicyo gihe usanga akakubwira ngo iki gihe twari mu bubyutse, twabaga turi mu mazi ibyumba, twabaga turi kanyarira, byabaga ari ya nzara y'Imana. Nkunda kuvuga aka kantu, abantu ntibagasenge biresha n'ibyo basengera. Gusenga biresha n'ibyo usengera. Ubwo si ububyutse. Iyo umuntu asenga, iyo umuntu abyutse biresha n'ibyo arimo arasengera, si ububyutse. Twabishakira iyindi nyito tukabyita irindi zina. Ariko ububyutse, ibyo usengera bigusanga usenga, bikagusiga usenga, tukabyita ububyutse. Bigusanga n'inyota yo gusenga ukabisengera, ariko byaje ni situwasiyo y'ubuzima yakubayeho, iza igusanga usenga ukayisengera igacaho, hanyuma ikagusiga usenga. Uri mu bubyutse. Ariko si cyo cyari kigupushinze. What if behind igigutera gusenga si ibyo usengera. N'inyota n'inzara by'Imana. Yes, Imana ibahe umugisha. Tufite umwanya rwose mwiza, numva nanjye ndi kwigamo byinshi. Twigeze kuvuga ku kintu cyo kurerwa. Samuel, reka wenda ariwe dufata kuko ariwe Pastor God yazanye. Wabivuze neza. Samuel ni ukuvuga ngo yari ari hagati y'abana ba Eli, bari baragenze nabi. Eli ari aho ngaho nawe, Bibiliya ndayikunda cyane. Amaze gusaza atagishobora gucyaha aba bana. Samuel nawe ari hano ari kuvumbuka. Ubwo wenda ntidushaka kwita ku mateka uko Samuel yaje, uko Imana yamutanze n'icyo yari imutangiye n'icyo mama wa Samuel yari yahize. Wenda reka mbivuge gutyo. Ibyo renda reka twe kubitindaho. Ariko njya nibaza, iyo Samuel abura ari amahirwe yo kurerwa, ese we ntiyari kugwa mu mutego nk'uwo bene Eli baguyemo? Ibi mbivuga kubera iki? Iteka ryose Imana nk'uko twabivuze itanga amahirwe ku kinyejana, itanga amahirwe ku muryango. Mu isezerano rya kera niko yakoraga, itanga amahirwe. Na Eli yaramubwiye ngo wari ufite amahirwe yo kunkorera n'inzu yawe, ubu noneho birashiftinze, bigiye ahandi. Ikintu cyo kurerwa nk'abajene, ese hari aho Samuel yageza yumva ntakeneye kurerwa, cyangwa no kumva ryajwi rya Eli no kuryumvira cyane cyane? Twabivuze, hari ibyo byabaye, hari abantu bakuru batureba dukora ibyo dukora, ariko bakatubwira bati musigeho, hano mwarengereye. Hari n'abantu bakuru batajya bamenya guha amahirwe abantu bato. Ibyo nabyo bibaho. Sawuli ikintu gikomeye yakoze nuko yahaye amahirwe Dawidi kugira ngo akore, agire ibyo agaragaza. Iyi gap iri hano hagati, urabanza utubwire ku kurerwa. Ese kurerwa ni ngombwa iyo dushaka ko ububyutse buba ubuzima, butaba event? Kurerwa ni ikintu kavuga ko ari ikintu cy'ingenzi cyane. N'abantu mwese mutwumva, ni ukuvuga umuntu wese angana cyangwa se akora bijyanye n'ukuntu yarezwe, cyangwa se kuko kurerwa harimo izo trainings, harimo kuguha information zose zikwiriye kugira ngo ube wujuje ibintu runaka. So dushobora kurerwa mu buryo bwose. Hari abavuga ngo Imana irabarera, nibyo Imana irarera, ariko still ikoresha n'abantu mu bundi buryo, kuko urezwe n'Imana gusa ntago waba ukorera mu bantu ngo bikunde. Ukeneye skills z'abantu za kimuntu. Ni ukuvuga ugomba kurerwa n'Imana, ni hahandi Imana iguha umwuka wayo, iguhereza impano, iguhereza buri kintu cyose, ariko Imana ntitanga approach.
approach ni iza kimuntu no kuvuga uko nzakwegera biransaba rangaje wumva. So usanga abajene dufite impano, birashoboka dushobora kugira impano ariko ntitugire approach. Noneho kurerwa rero nicyo bizana ubwuzuzanye hagati y'impano nyinshi ufite n'imyitwarire uri bugaragaze. Usanga rero haracyarimo ikibazo kubera ko rimwe na rimwe abakuze kamyite gutyo, iyo ubyitegereje usanga bagira ubwoba bw'impano zivumbutse kuko zivumbukana imbaraga, zikavumbuka zigoye. So bisaba ko bunzi bazifata neza bakazitondera ntibazangize. Ariko hari igihe bahita bakubita ku mutwe kubera ko nazo zisa n'izigoye, noneho bikarema rebellion. Kuko buriya hari igihe abakuze batuma abatoya baba abarebere. So urebuka Dawidi, urebye Dawidi yahawe amahirwe arigaragaza, ariko bamubyiniye Sawuli aravuga ati no, ikibazo cyavutse, atangira kumuhiga. Mu kumuhiga muzasome neza, Dawidi yagiye mu ishyamba ngo ajyana n'abandi bantu bose bari barananiranye muri karitsiye, nibo yatangijanye urugamba. Rimwe rimwe rero hari igihe tunanirwa kujera ibyo bintu, ariko ni ngombwa ko abashumba niba bashaka ko urubyiruko rurerwa baruhe space yo gukora amakosa. Icyo kintu tugitindeho. Umuntu wese udafite room to grow, adafite ahantu yakorera amakosa, ntabwo ashobora kwemera kurerwa. Kuko iyo utamuhaye iyo space aravuga ati reka nyishakira ahandi, niho gukorera amakosa biba rero. Rimwe na rimwe bigatuma bwa bubyutse twibwiraga ko twatangiranye budakomeza. Niyo mpamvu generation yose ubu ngubu amakosa generation yacu dufite ntabwo dushobora kuyishyiraho ngo tuvuge ngo abubu babanzirizwa n'abahise nibo baba bararegeje. Mwe murabyumva kuko twebwe turi product, n'abana bacu ni product yacu. So kurerwa ni ikintu cy'ingenzi, ni ngombwa ko tubishyiraho umutima, noneho tukajyana n'umutima wemera kurerwa. Kuko ugomba gukoma urusyo ndetse n'ingasire. Umutima wemera kurerwa nawo ni umutima abajene bakeneye, wa humility. Kumva yarerwa, kumva nubwo abizi, nubwo afite izo mpano, ariko ategereje umwanya mwiza wo kubikoresha. So abategura urubyiruko bareme space to grow, hanyuma n'urubyiruko narwo ruyikoreshe neza kuko ruba ruyifite. Nicyo kintu cy'ingenzi. So kurerwa ni ngombwa, ariko no kurera ni akazi gakomeye. Kurera ni akazi gakomeye. Pastor God arakoze, ni ibintu bikomeye biremereye. Ngewe iyo hajemo kurera ndabyagura kuko kurerwa ntabwo bikorerwa ku itorero gusa, kurerwa bihera mu muryango. Ubwo wenda ibindi biganiro bizakurikiraho abantu. Kurerwa ni topic ngari cyane tutavuga hano. Evangeliste Huduma, yabivuze Pastor Godin, abantu bakuze, abo twita ko barimo kurera rwa rubyiruko rufite za vision, rufite amayerekwa amwe namwe ashobora kuba atari nayo. Birumvikana buriya amayerekwa yose, niyo mpamvu Samweli yumvaga ijwi ariko ntarimenye. Uvuga dushobora kuba dufite amayerekwa ya nyayo tutazi, dufite n'amayerekwa ya nyayo yatari nyayo tutazi, ariko bisaba ko abantu bafite experience batarimo kumva ibyo twumva, ariko babaye mu bihe nk'ibyo dushobora kuba tuzacamo. So aho hantu habakeneye ko abantu begerana cyane cyane mu murimo w'Imana ndetse no mu bindi bintu bitandukanye. Abantu bakenera ko iryo yerekwa ry'ukuri naribwirwa n'iki. Bisaba ngo nicare nderwe, ariko bisaba ngo na wa wundi abe ari tayari kukubwira ati ntago gutya ari giye guhamagaye, ni Imana iguhamagaye, burya sije wakuzanye, ahubwo ni you see, ntago naguhamagaye muri vision yanjye, ahubwo naguhamagaye nguze winjire mu murimo w'Imana. You see, ariko usanga harimo ikibazo, harimo abantu ababwira ati this is my compound, this is my kingdom, niba udakoze nk'ibi ntago ariko nguko bimeze. So ugasanga niba Huduma n'uvuga butumwa arimo arakorera Imana, ariko ntago bashaka ko ashobora kurenga beyond ya Foursquare. So icyo gihe haba habayemo ikibazo. Birakwiye ko umubwira uti hano niho wahereye, ariko nturebe hano gusa,
kuko intambara ziva he ziva muko abantu babigishije ko bizengurukaho noneho bamara kwizengurukaho mugasigara mu Rwanda kuko ntabwo bababwiye ko umuntu ashobora kuva hano akajya gutangira umurimo ahandi. Yego. That's Pastor God arakoze cyane. Ndabyibuka wenda dushobora kuba turi muri generation zimwe cyangwa wenda mbarutaho gato. Yes. Njyewe nakijwe mu 2002. Ndavuga nibwo nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye. Icyo gihe habaga ibiterane mu mashuri, mu nsengero, ibyo bita ibiterane by'ububyutse. Yego. Kare nahoze ntekereza nsanga hari ibintu urubyiruko twe dukura twakuze dusanga bihari. Yego. Mu mashuri, mu nsengero zitandukanye, abavuga butumwa batandukanye, ariko guhera mu myaka nk'itandatu ishize 5 ibyo bintu Huduma bindusha nzi ko yajyaga yigishamo cyane, wenda Pastor God sinzi, ariko Huduma wenda bizi ko yajyaga yigishamo. Yes. Noneho ugasanga abantu duhuyemo turi benshi, yego turakijijwe, njyewe nkizwa nakijwe, twavuye ku ishuri tujya ahantu mu giterane n'abana benshi twiganaga, bahamagara abakizwa tujya imbere turakizwa twese. Ariko navuga wenda ngo muri abo bana abenshi ntabwo babikomejemo. Nimuvuga kubikomezamo ntabwo uyu murongo bawukomeje. Ngaruka ku kintu cyo kurerwa. Igifasha umujene, igifasha umuntu ukiri muto kugira ngo impano afite zidapfa imburagihe, iyerekwa afite ridapfa imburagihe, akeneye kurerwa. Nubwo warerwa n'umuntu ukugora. Evangeliste Huduma, ikintu cyo kurerwa, hari abantu bavuga ngo ngewe uyu muntu arangora. Pastor, urangora, urambangamira. Imana yambwiye ko ngiye gutangiza ministeri, wowe ukambwira ngo no bugumye hano. Pastor, ibi bintu turabigendanamo gute? Icyo kintu ukivugaho iki? Ese birashoboka ko umuntu yarerwa no mu gihe yumva ko bibangamiye iyerekwa afite, ariko bikitwa ko akiri muri ya faze yo kurerwa? Urabyumva gute Evangeliste? Urakoze cyane. Hari agakotsi nigeze nsoma kavuga ngo no daddy no destiny. Yes. Sinzi ko nza kubisobanura mu Kinyarwanda. Nta mubyeyi nta cyerekezo. Yego. Ni nkako yashatse kubivuga. Yego. Yari masobanura ikintu kijyanye no kurera. Yego. Arandika ako kantu kansigara mu mutwe kavuga ngo no daddy no destiny. Yego. Ndagaruka kuri Samuel kugira ngo mbashe gusubiza icyo kintu. Icyo ababyeyi badufasha kumenya gutandukanya ijwi ry'abantu n'ijwi ry'Imana. Yes. Bakadufasha kumenya igihe twebwe twabaye macuwa, yego, n'igihe tutari macuwa. Yego. Ndatanga urugero rwumvikana. Uyu munsi ufite umwana ujya muri segonderi. Iyo ari mu rugo afite telefone rwose arayikoresha nta kibazo. Ariko iyo agiye ku ishuri ukamubwira ngo telefone yawe yisige, yego, ntabwo ijyana ku ishuri. Yego. Umwana biramushimisha, biramubabaza. Biramubabaza. Iyo dufite ababyeyi bamenya urwego rwa maturite yacu. Yego. Mu gihe twebwe tuba twibwira ngo no ndi mukuru, no ndi mukuru. Ariko iyo warezwe, ukurera amenya urwego rw'imikurire yawe aho ugeze. Yego. Akakubwira ngo no, sit down. Ntabwo cyari cyo gihe cyawe cyo kujya gukora ibi. Uzi impamvu? Naho yaciye aza amakosa wakora muri iyo myaka. Yego. Ariko akakubwira ngo ni witonda, warabirebera kure. We uri murumva umuhamagaro, uri muraho, zamuka ukumva wakora, ukumva ariko kureba arakubonamo amaraso. Ejo nuhura na kiriya kuko warakizi yagiciyemo, kizatuma ahubwo usubira yego inyuma. Iyo turerwa, ikibazo kihaba ni kimwe. Haba ikibazo yuko dushobora kubuzwa gutangira ibyo dutangira n'abataturera.
nibwo haba ikibazo. Yego. Ariko ubwiwe n'umurera guceceka cyangwa kurekera, yego, arabyumva. Araza akamubwira ngo numvise ko Samweli yabwiraga Eli, akamwitaba akamubwira ngo urampamagaye. Yego. Samweli akamubwira ngo sinjye guhamagaye. Yego. Akamenya kudutandukanyiriza. Subira kuryama. Uwo muntu mukuru, uwo murezi niwe ujya umenya kutubwira ngo iryo jwi si iry'abantu, iryo jwi ni iry'Imana, ariko subira kuryama. Yego. Nuko tuba dufite abaturera. Yego. Iyo dufite abaturera rero sitwe, ubundi sitwe byaba byiza tubabwiye iyerekwa. Yego. Bakadukuza, hanyuma bakatubwira ngo ibi harageze aho mujya kubibwira abandi, nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo. Yego. Aramubwira ngo twabanye nawe, ibyo wanyumvanye harageze nawe ubibwira abandi bagabo bo kwizera. Yego. Twakabahaye iyerekwa, Yego. bagakuza rya yerekwa, bakabona tugeze mu gihe cyo gushira iyerekwa. Amen. Amen. Yes. Ndumva rwose bimeze neza, kandi abajene badukurikiye, comment zanyu turazakira, ibibazo turabyakira. Turi hano ku bwanyu. Ibi biganiro bizakorwa byinshi kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Hari akandi kantu ngira ngo yego. Udafite, iyo umuntu afite umurera, yego, hari ikindi kintu abasha kugufasha iyo wenda kwinjira mbyita umuhamagaro. Yego. Mu buzima uba ukeneye kuba selective no kuba different. Kuba umuntu wiga kurobanura, n'umuntu kuba ubuzima butandukanye n'ubwo abandi, kuba umuhamagaro ufite. Yego. Ibyo ntujye ubimenya wenyine. Yego. Ufite ukurera. Yego. Ni ukwigisha kumenya kujonjora, sinzi niba ariko mbyita, kuba selective no kuba different, kubera icyo uhamagara icyo. Cyane wenda ngize ikindi nongeraho ku cyo uvuze. Yes. Abajene tutwarwa n'ibije. Yes. Uyu munsi uba ufite iyerekwa runaka, noneho wabona abandi rubanda nyamwinshi rugiye mu bindi baririmbye, nawe ugahita wumva ati ibigezweho ubu ni ukuririmba. Icyo kintu uvuze kirakomeye cyane. Ni ukuvuga ngo kumenya guhitamo no kumenya kutandukanye n'abandi, gutandukana cyane cyane ibijyanye n'Imana iguhamagarira. Ibyo rero tujya tubibwirwa. Yego. N'abaturera. Yego. Akakubwira ngo wewe icyo wahamagariwe ni iki, ukeneye kuba. Uyu munsi ababyeyi voilà, ndumuvuga butumwa. Yego. Bakambwira kuduma, kuba umuririmbyi si ibyawe, kujya muri repetition ntubishaka. Abo tungana bari muri repetition, urabizi. Igikenewe kuri wowe ni iki? Yego. Wakwita ku ijambo ry'Imana, waba mu bitabo wasoma. Yego. Akakwigisha. Yego. Ibyo bikorwa n'abaturage. Yes. Bakatugenera igihe cyo kujya mu bintu, bakatugenera igihe cyo gutangira ibintu. Yeah. Reka mvuge kuri iki kintu numve n'icyo mukivugaho namwe. Hari ikibazo cy'uko abantu bamara imyaka myinshi bataratojwe kurerwa. Yego. Sinzi niba kino kibazo ndi cyumvikanishe neza. Hari abantu, hari umuntu ubaho mugahura afite imyaka 25, ariko muri iyo myaka 25 akaba atarigeze na rimwe agira amahirwe yo kurerwa. Uwo muntu araje arebye umushumba, cyane cyane uwo muntu akenshi aza yaramaze hari ukuntu yasetinze ubuzima. Hari ukurera umuntu, wenda reka nitangeho urugero, ngewe nkizwa twize inyigisho z'ibanze. Umuntu urusengero rwampaye wagomba kunyigisha inyigisho z'ibanze, yarambwiye ngo tuzatwiga inyigisho z'ibanze turangije ntibature. Yego. Urumva nagomba kubyuka saa 11 nkajya muri nibature saa 12, twarangiza nibature tukicara tukiga inyigisho z'ibanze. Ntabwo nari kumubwira ngo yango ngiye mba ndyamye ngo reka tubigire nyuma ya saa 6. Oya, kuko bari bamumpaye ari itorero rimumpaye, kandi icyo gihe byaramvunye. Ariko ikintu byantoje muri ngewe, byantoje discipline, byantoje
gukorera Imana, kuko narebaga yari umupasiteri, yarandutaga, yari afite ibintu byinshi yagezeho, bituma nkura mvuga ngo uyu muntu niba ashobora kwitanga akabyuka ayo masaha, kuki njyewe ntabyuka ayo masaha kandi aje ku bwanjye. Kino kintu cyo abantu barakitwaramo gute? Ubu uyu munsi abantu benshi bahinduranya insengero, kandi bagahinduranya insengero kubera cya kibazo cyabayeho. Umuntu ntabwo ashaka kurerwa hano, akumva ko hano bamubangamiye, akaza ahandi, kandi yaza ahandi naho akaza yempoza, akavuga ati njyewe mushumba turabonanye umunsi wa mbere, impano zindimo ndazikubwiye, ariko nashaka kuzimenya gusa, ntituzongere kugira ahandi duhurira. Iki cyiciro cy'aba bantu cyo bite? Ni icyiciro kiriho kandi kiri kabyite kiri no mu barezi, kuko urera uko warezwe. Yego. Kandi uko warezwe dufite amachurches menshi, cyangwa se mu mirimo itandukanye amachurches atangira ukuntu atangira. Mujya mwumva cases church yasadutsemo kabiri, irasplitinze ibyaye ebyiri. Ubwo buhamya bw'izo churches zigiye kurema abantu bameze uko byagenda kose. Noneho dufite abantu benshi bashyitse aho bafata ibintu byose kuko nta mushumba bafite. Kubera ko kugira umushumba ntabwo bivuze gusa kwicara mu itorero. Not only. Kugira umushumba bishatse kuvuga umuntu uba responsible kuri wowe, then wowe ukamutrustinga kuba yakononeho yaguhana. Yego. Abantu ahubwo twakwibaza ngo ese nowadays turacyafite abantu twa trustinga ko baduhana, kuko nacyo ni ikibazo wenda dushaka kuzagarukaho kirekire. Yego. Uyu munsi turimo turabona abashumba bashobora kuba trusted enough yakwemera ko umuntu w'umugabo muhuye yarubatse akwemerera ukamuhana, ese arakwizeye kuri urwo rwego. Yego. Icyo ni ikintu cy'ingenzi, kubera ko rimwe na rimwe hari igihe nanone tuvuga nk'ikibazo cy'abakristo bagenda biki. Umupasiteri umwe yarigisha avuga ngo abantu bajya bavuga ngo babyita sheep stealing, kwiba intama. Mujya mubyumva abantu bavuga ngo uyu muntu yibye intama, uyu muntu yibye intama. Aravuga ati no, twumvikana nta kwiba intama kubaho, ahubwo habaho gutunganya urwuri nabi bigatuma intama zisohoka. So tugomba kuba maso kuri icyo kintu. Ku kijyanye no kwemera kurerwa ndetse no kurera, ni ikintu cy'ingenzi cyane mu matorero. Ni ikintu cy'ingenzi gikomeye kugira ngo umuntu atrustinge ngewe ubuzima bwanjye ndi pasiteri, anyemerere n'umusore mugenzi wanjye tungana, yemere ko mugira inama, hari ikintu agomba kuba yabonye. So abantu benshi twikanga batubanye rebellion byatewe na response, uburyo twitwara mu gihe baje batugana. Noneho bigatuma bavuga bati no, nabonye runaka na runaka yarabimubwiye yabikubita hasi, nabonye runaka na runaka akubita hasi, so why can I trust him? Agasa nuciyeho. Ariko reka mvuge kurerwa biri intention, kubigira intention. Yego. Hari igihe umuntu yibwira ko kurerwa ugomba kubigira intention, ukavuga ngo ngewe nubwo bigoye ariko ngiye kwemera nige. Yego. Yego. Aho ngaho niho biba bitandukaniye rero. No kurerwa biguhaye amahirwe. Kurerwa biri intentional, uravuga ngo ngewe ngomba kurerwa kuko nkeneye kino. Yego. Kuko Samweli urebye nta kintu yigaga gihambaye ku bahungu bakuru kuri we, ndetse no kuri Eli. Nta gihambaye, kuko wese wabwira Imana ntikikuvugisha giye kukubaza ko yambwiye. Ubwo ni paradox. Yes. Imana ntago ukikuvugisha. None ngenje kukubaza ngo Imana yavuze, none se urambwira ngo iki? Ndakubwiye ngo ngewe nirinze ubusambanye ariko abahungu bawe bari none se urambwira iki? So ukavuga uti no, ubwo ngiye kwiga iki rero? Ngiye kwiga approach. Yego. Ngiye kwiga kwikomeza, ngiye kwiga ijambo ry'Imana, ngiye kwiga ubwo wakuye amaso deja hariya utangiye kuyashyira ku bindi bintu. So umuntu ukuze waje kuza ameze gutyo, bisaba ko agira intentional spirit of
teachable spirit akabigira intention akavuga ngo ese ni iki ngomba kwiga for this period ni iki ngomba kwiga ese ngiye nzatandukanira he n'abandi kuko kurerwa ni uburyo bubiri abantu bakoze experiment bafata abana babiri b'impanga bavutse babaha umubyeyi umwe w'umunywi w'inzoga arabarera umwe akabyitegereza akavuga ati ariko se uyu mugabo sinzamera nkawe ko byagenda kose uyu mugabo izi nzoga anywa ntabwo ngiye nabisiporute ariko undi aramureye aravuga ati se kuba umugabo niba ahubwo nanjye nzajya nkacyura so ni ukuvuga ngo kurerwa iyo wabyihaye nk'intego no matter what y'ukurera ntabwo ubyitaho ubifata nk'intego ukavuga ngo reka nkuremo ikintu cya nyacyo nk'uko twahereye kuri rya jambo tuvuga ngo ugomba kubijyanisha n'ijambo ry'Imana kuko ugafata biriya ukabijyana n'ijambo ry'Imana so kurerwa ukabigira intention abo bantu rero bakwiye kwegerwa n'abashumba kuko ni igice kinini ariko nabo bakwiye kwiyumvamo ko kurerwa hari babigira impamvu bagomba kurerwa nyine yego murakoze cyane n'abadukurikiye turi kugana ku musozo ariko hari ikintu gikomeye numvishe mu kurerwa kandi nibaza ko ari ukuri nuko akenshi urerwa hari igihe udahitamo aho urererwa ariko kubera umugambi Imana igufiteho ikemera kunyura hahandi hasa n'ahakugoye bigaruka kuri cya kindi twahereyeho ubundi tujya tugira yanzara n'inyota yo kumva ijwi ry'Imana cyane mbere yuko uvuga ngo hano hantu ngiye kuhava njye ahangaha ni icyemezo wafashe nkawe ni Imana ikubwiye ngo kubera icyo nguhamagariye umwanya wagombaga kumara hano urahagije noneho shifting ujya ahandi kuko nibaza ko tugize iyo myumvire bizagabanya inkomere bizagabanya umubare w'inkomere uzagabanuka kuko hari igihe usanga abashumba barakomeretse n'abakristo barakomeretse cyane cyane abajene harabuze uwo mu rundi none wareba umuntu ukabona ntabwo asa n'abo kwa kana ni inkomere igenda so iki kintu nacyo nyine ikintu gikomeye cyane evangeliste ikintu cyitwa social media n'ububyutse iki kintu ndagira ngo tugisorezeho ni topic nini wenda tuzasaba ubuyobozi bukadushakira undi mwanya ariko iki kintu biraterwa wenda nuko ngewe mbibona ntabwo ndi mwiza cyane kuri social media ariko hari igihe njya ndeba nkabona harimo ikintu wenda abantu bagakwiye gutekerezaho bakareba n'uburyo bagira umurongo iki kintu cya social media kuko social media kuri ngewe hari igihe umuntu aba atariwe hari igihe umuntu atwereka uwo atariwe hari igihe umuntu turabijyana no mu kurerwa ngewe nkaba ndi hano nkaba nshobora gukurikira inyigisho z'umuntu uri muri Amerika inyigisho zo mu rusengero aho nsengera simbe nazumva kandi umuntu angana n'amakuru yakira none iyi social media turabigenza gute n'ububyutse no kurerwa koze cyane iki kintu ni kirekire birangora uravugaho gato gusa wenda tuzasaba umwanya wundi birangora ndiho ndashaka uburyo ki nkora samari ibintu bikeya bishoboka mfite inyigisho nateguye yitwa ngo who am I supposed to be ntegerezwa kuba ndi impamvu y'iyi nyigisho nayitekereje kubera icyo kintu uvuze social media umusore arwanirwa n'abantu bane umusore abayeho mu buzima yirukankwaho arimo arashakishwa n'abantu bane reka mbita abantu uwa mbere yitwa isi uwa kabiri yitwa satani uwa gatatu yitwa umubiri uwa kane yitwa Imana aba bantu uko ari bane bose barimo bariruka ku musore nihe dusanga social media muri aba bantu uko ari bane isi Mana yanjye birantwara umwanya reka sobanure kamwe yego ni birebire ariko reka sobanura ku kamwe ubundi mu gitabo cy'abakorinto ba kabiri Pastor Ndebera ibice 5 umurongo wa 18 Bibiliya iravuga ngo ibi byose bituruka ku Mana yiyunze natwe
ku bwa Kristo ikaduha umurimo wo kunga abantu n'Imana. Hajemo ijambo media muri icyo cyanditse, harimo ijambo media. Mu mugambi w'Imana umuntu yari umumediator. Umugambi w'Imana umuntu yari umuhuza wo guhuza isi ab'isi ukabahuza n'Imana. Bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo ikaduha umurimo wo kunga abantu n'Imana. Ninde uhagaze hano hagati ngo yunga abantu n'Imana? Ninjye. Niwo wari umurimo. None uyu munsi isi yahagaze ifite viziyo yayo hano. Hano hari isi none irimo iratuzanira media, yatuzaniye undi muhuza ngo tubashe kuyoboka viziyo yayo. Isi kugira ngo itugire bishaka ko tubabo yazanye ikintu cyitwa umuhuza. Uwo muhuza yitwa media, social media. Ni umuhuza wa viziyo y'isi n'abantu. Ni ukuvuga uyu munsi abantu barimo baratakaza umurimo wabo wo kuba bahuza abantu n'Imana. Turimo turayoboka kujya kuyoboka viziyo y'isi. Sinzi niba mujye mukurikira ngo murebe amakuru ya BBC, RFI, isi ivuga amakuru mabi gusa. Haiti mutingito, indege yahiye, intambara zabaye, 80% y'amakuru isi tubwira ni mabi. Iyo mukurikira ibica ku mateleviziyo abana birirwa bakanga imbere y'amateleviziyo, mukareba ibintu bica ku mateleviziyo ni ibiki? Biriya birimo biratuganisha kuba muri ba bantu bane, kuba isi irimo nitubona umwanya nzasobanura strategy z'isi irimo irakoresha ngo igire umusore uko ishaka. Mvuge strategy za Satani irimo irakoresha kugira ngo igire umusore uko ishaka. Strategy za kamere kugira ngo igire umusore uko ishaka. Strategy z'Imana kugira ngo igire umusore uko ishaka. Ariko mu magambo magufi hari ibintu bibiri Imana yasigiye umuntu amahitamo. Media wayikoresha for the purpose of God cyangwa ukayikoresha for the purpose of the world. Wayikoresha kubw'intego z'ubwami bw'Imana nk'umuhuza uhagaze muri kiriya cyanditswe, cyangwa ukayikoresha nk'uko isi ishaka kuyikoresha. Icyo Imana yadusigiye nitwe ngo duhitemo. Ariko Imana yaraturemye ngo iduha n'ubushobozi bwo kurema. Kuko mu gitabo cy'Abakorinto ba 2:6 haravuga ngo kandi ubwo turema parce que nous travaillons avec lui. Ngo kubera dukorana nayo ngo ndabinginga kugira ngo ubwo buntu bw'Imana mwahawe mutaboherwa gupfa ubusa. Niko Paulo yanditse. Imana yaduhaye ubushobozi bwo kurema. Social media isi yo yiremera impamvu zayo ngo tugire uko ishaka ko tubabo, ariko tukayihindura twe tukayikoresha kugira ngo tubikoreshe mu bwami bw'Imana. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Reka tugaruke kuri Pastor Godin nk'umushumba. Ikimwe mukibona nk'ikibazo social media, kubera ko bya bintu twavuga byo kurerwa, hari igihe umuntu usanga arya mu gasozi. Kandi umwana wariye mu gasozi akenshi hari ibintu bimubaho ntashaka kuvugira hano. Hari igihe ari gukora ibintu bitari byiza. Iki kintu nk'abashumba mukibona gute mu magambo make? Ndashaka kukibona mu buryo aho tugeze. Hari ibitekerezo biza bikirwanya, abyite gutyo, birwanya social media. Hakaba n'ibitekerezo biza bivuga bitari ko ni uburyo bwo gukoresha n'abantu bose. Aho byakomereye ni uko information z'igikristo cyangwa se z'Umana zirimo zirabanya. No kuvuga ngo natwe dukwiye gufladinga social media n'inyigisho z'ukuri. Kubera ko niba urebye churches zirakora sermon imwe, none ugasanga umunyamakuru we yakoze inkuru 10. Nukuvuga rero dukeneye ahubwo gufata content ikwiriye natwe tukayiga fladinga. Nicyo gikuru. Then noneho abantu nubwo baba selective
nubwo bagenda bareba ibyo bashaka, ariko uko biba byinshi niko bitanga amahirwe noneho yo guhitamo. For example, nk'ubu tuvuge mu Rwanda turabibona televiziyo za gikristo n'izingahe dufite. So niba umwana wanjye ku cyumweru yasigaye mu rugo, murabona ko dudaterana, ni iyihe TV ifite program ya Sunday school ku buryo umuntu yahindura agashyiraho? There is no one. None twebwe abakristo nituba inactive, nidukore in the sense tugomba kuganza muri icyo gice, tuzahora tuvuga ngo ni ikibazo, ariko ntabwo gikwiye kuba ikibazo, ahubwo gikwiye gushakirwa igisubizo muri ubwo buryo. Tugafata noneho content tukayigira nyinshi hari ahantu ku buryo abantu babona ibyo bahitamo. Biratangaje, ari gihe n'umupasiteri ufata indirimbo udakwiriye gufata kubera ko around nicyo kintu kiri gihari, nta hantu wakwihishira, frequences zose zirimo zose. So natwe rero dukwiriye gukorosha uburyo bundi, kuko Imana irabugena burahari, nta kintu Imana yatwimye kugira ngo dufloodingeho izo nyigisho zikwiriye zatuma abantu bahinduka. Then abantu bashobora kuko nta kindi wakora, tugeze mu isi ifunguye ku buryo nta rugi rugifunze. Nta rugi rugifunze, ntiwavuga ngo aba bakristo n'abandi nabafungiranye hano ntibikunda, ushatse no kubyishyiramo waba ugize ikibazo. Ahubwo hakwiye kuba abantu akigisha abantu, igisha abantu noneho ukavuga ngo mugiye hanze hari ibi n'ibi, make sure amahitamo yanyu ashingiye ku ijambo ry'Imana. Icyo kintu gikomeye, amahitamo yanyu ashingiye ku ijambo ry'Imana. Ibyo mubikora, ibyo mwumva mugere ko ari ijambo ry'Imana. N'ubuhanuzi mwumva mugere ko ari ijambo ry'Imana. Kuko uretse na za social media n'abahanuzi ni benshi, hari igihe bagukubitiramo ikintu utasoma ijambo ry'Imana ugacanganyikirwa. Nabo bamera nka za social media, ugasanga kabisa buri muntu wese afite amakuru, buri muntu wese afite amakuru. So byose ni ukubigera mu ijambo ry'Imana. Dawidi hari ahantu muri Zaburi mweshaka kugira ngo some before yuko concluding Zaburi y'ijana 19 I think. Ndayikunda. Ijana 19 umurongo guhera kwa 99 kugera ku wijana. Haravuga ngo mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banjye bose. No kugira ngo hatagira urubyiruko rwitwaza ngo rwabuze kurerwa. Icyo ngicyo ni sawa barerwe, ariko hatazagira uwitwaza yuko yabuze kurerwa, cyangwa atewe imfano wamureze ngo yamureze nabi. Kuko twabivuzeho byose, ariko reka tugaruke kuvuga ngo ese niba koko bibaye gutyo umuntu yitwara. So Dawidi yaravuze ngo mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banjye bose. Bose ushyizemo se na nyina na Sawuli n'abandi bose, we niko yabivuze. Muraza kumva ngo kuko ibyo wahamije ari byo nibwira. Ni kuvuga ngo ibihamya by'Imana nibyo yafashe. Aravuga ngo papa yaravuze ariko Imana yaravuze, Sawuli yaravuze ariko Imana yaravuze. Muri murabyumva? Then ugahagarara ahantu nkawe, arakomeza aravuga ngo ndajijuka nkarusha abasaza. Hari igihe uhura n'umuntu akakubwira ngo experience, dufite abasaza bananiranye muri iki gihugu cyane ku buryo bigiyeho wacagayikirwa. Bananiranye kabisa. So ndajijuka nkaruta abasaza ngo kuko njya nitondera amategeko wigishije. Abajene, niba witondera amategeko Imana yigishije, social media uzajya uri umu influencer, ntabwo uzajyaho bagiye kukwinfluencinga. Kuko social media ni nziza, umuntu wese ashyiraho ibimurimo. So niba wambaye inkweto nziza urayishyiraho, niba ari ibirenge ubishyireho, niba ari ijambo niba ari igitutsi ugishyireho. So wowe jyaho nk'umuntu w'umurokore, uvuga utari ko abantu 1000 bankurikiranye, wababwira Zaburi, byatwara iki? Ariko nujyaho nawe ukirebera nyine bigezweho. Sigaye mbona nanga gukora comment ku muntu uzwi, ugasanga umuntu ni umukozi w'Imana, ariko ikimushishikaje kuko abona ko ari byo bigezweho, ahubwo aragenda ashakisha abandi bazwi kuri social media abavugaho.
akavuga kuri kugira ngo abantu nawe baze kumukurikirana. So there is no need of that. Tuvuga ijambo ry'Imana kugira ngo abantu bahinduke, kuko twebwe ijambo ry'Imana ravuga ngo mwebwe muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi. Ni ukuvuga ngo abantu bakwiye kureba uwo mudugudu bakaza bawusanga, apana kugira ngo twebwe twuze twinaga mu isi. So social media ni nziza, tuyifladingeho kuko ifite server z'iby'Imana n'iby'abandi bose, ifite space. Ariko twebwe se turashyiraho iki? Turashyiraho iki? Facebook yacu iriho iki? Abakristo Facebook yawe iriho iki? YouTube account yawe iriho iki? Status iriho iki? Dufite amahirwe akabije, kuko njyewe ndavuga ngo niba status yanjye iriho icyanditswe, nkavuga ngo hahirwa ubu muntu umeze gutya, umuntu wisomye abonye icyo somye, ariko ushobora kujya kuhinda ugasanga wenda umuntu yakizeho ibindi. So dufata ayo mahirwe tuyakoresha. Noneho twe kuvuga ngo niyo ifite ikibazo, tuzahamagarwe na Facebook batubwire bati ibintu by'abakristo biraturambiye, mwabajene mu ibintu by'imirongo mwashyizeho ni byinshi, mwatwujurije save. Sibyo? Icyo gihe kabisa uvuga uti noneho twakoze akazi. Ariko dufite ikibazo cyo kurebera ibintu biba, twebwe ntitugira icyo dukora. So we have to make a change. Ariko duhereye aho ngaho, ni ukuvuga ngo umuntu usoma social media ya Hudu akwiye kuvuga ati uyu muntu nabyo bibaho, aratandukanye, bibaho kuri Instagram nabyo. Naho umuntu yakumva ijambo, ese kuri YouTube umuntu yakumva ijambo, noneho akavuga ati noneho urwa rubanza rukagaruka kuri we, kuko yahawe amahitamo ahagije yo kwita ku kintu. Turabashimiye cyane, tugeze ku musozo, ariko ndumva tugiye gusoza n'isengesho. Isengesho, ndagaruka ku kintu twavuze. Huduma yavuze ibintu bitatu: inzara n'inyota, kugira Imana priorite, n'umutima umenetse. Twatinze cyane ku nzara n'inyota. Pastor Gode yongeramo ko ni inzara y'iby'Imana, ni inzara y'ubusabane. Niryo jambo twakoresheje muri iki kiganiro. Urashaka kugira imyaka yawe ya gisore ntuzayicuze, urashaka ko Imana igukoresha ugifite imbaraga, urashaka ko Imana gutuma aho ishaka igihe ugifite uburyo. Huduma muzi ajya za Sudani n'ahandi, ariko ubu ndibaza ko ubu yarabyaye afite umwana. Hari ibintu bimwe byazamo hakazamo amakarikire menshi, ariko ni byiza ko wicara ukavuga ngo mu myaka yanjye y'ubusore navuye hano njya mu ivugabutumwa mu ntara runaka, nakoreye Imana ku manywa na nijoro kubera ko ngifite imbaraga, nakoze ibyo nagombaga gukora. Ku cya social media Pastor God yavuze ikintu gikomeye, content. Nanjye rwose simbibonamo nk'ikibazo, ahubwo twebwe tuyijyaho turajyanaho iki. Kandi twibuke ko icyo tujyanaho ni ijambo ry'Imana. Ikindimo nicyo ntanga. Ntabwo najya kubaza umuntu ngo ko washyizeho imyenda wambaye, ko wapostinze ibi n'ibi, ko wicaye mu rusengero karanga. Uburenganzira bwe, kandi nta n'ikindi wari ufite wari guha abantu. Ariko nimba ijambo ry'Imana rikuzuye, nimba ufite umutima wo gusengera abatarakizwa, ndabizi neza ko account yawe ukurikirwa n'abantu sinzi umubare wabo, uzawukoresha usenga kugira ngo ijambo wanditseho rigire uwo rikora ku mutima. Tugiye gusenga rero. Turasengera ubuzima bw'urubyiruko bugaragaza Imana. Ndi kwanga kuvuga ngo dusengere ububyutse mu rubyiruko, abantu bataza kumva ko ari nk'ikintu kimwe turi busengere haza ububyutse Mwuka Wera amanuke. Twabonye ko Mwuka Wera arahari, Mwuka w'Imana yaratanzwe, arahari, arakora. Icyo abajene dukeneye nk'abakijijwe nuko dufungura amaso tukamubona. Tugere rero gusenga kugira ngo nkuko Paulo ngira ngo ni mu Efeso yavuze ngo iteka iyo nsenze ndabibuka. Nsenga kugira ngo imitima yanyu ikinguke, mubone, musobanukirwe ubugari, igihagararo by'urukundo rw'Imana tubonera muri Kristo Yesu. Numva ryo sengesho tugiye gusenga. Ndaza gusaba Pastor Gode kugira ngo aze kudusoreza iminota mikeya, tubashimira cyane ko mwadukurikiye. Ibibazo byose mwabajije, ibyifuzo, ndabizi ko ubuyobozi buzabiha agaciro, n'ibindi biganiro byinshi bizaza, cyane cyane tuganisha ku mujene. Mana, mu izina rya Yesu
data mu izina rya Yesu uri Imana y'imbaraga, nta yindi Mana ihwanye nawe, nta yindi Mana yaturemye, ufite imbaraga zihagije, waduhaye imyaka yo kubaho nk'abajene nk'abasore. Turabizi neza ko hari byinshi biturwanya, turabizi neza ko hari byinshi byifuza kudukoresha ibitari bushake bwawe, ariko turagushima kuri iki kiganiro cy'uyu munsi ko twasobanukiwe ko dukeneye kuzura ijambo ryawe, dukeneye kugira inzara n'inyota by'ubusabane nawe. Mu kiganza cyawe harimo ibyiza byinshi cyane, ariko waratubwiye ngo tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, n'ibindi tuzabyongererwa. Turagushimiye kubw'uyu mwanya twagize hano, kuba dukurikiye, komeza ubane natwe. Yego Mana. Data mu izina rya Yesu, yes, dore abantu badukurikiye Mwami Imana bifuza kumva, bifuza impinduka. Twebwe twavuze byinshi, ariko hari icyo wakuramo ukakiremesha umutima, hakabamo impinduka mu buzima bw'abantu. Turabizi ko muri iki gihe ukeneye gukoresha abajene, ukeneye gukoresha abakiri bato kugira ngo Mwami Imana bamamaze ubwami bwawe. Uko byagenda kose wasize itorero mu isi kugira ngo rizane impinduka. Waravuze ngo turi umunyu, nta kindi, ntago byigeze bihinduka. Dukwiriye kuryoshya ibisharira Mwami Imana, dukwiriye gutuma habaho ubuzima, dukwiriye gutuma abantu bamenya ko hariho ibyiza hakabaho n'ibibi, abantu bakamenya gutandukanya Mwami Imana icyatsi n'ururo, kubera ko itorero ryawe rikiri ku isi. Turakwinginze ngo itorero ryawe rimurike valeri zawe, rimurike values zawe ku bantu bose, abantu barushaho gusobanukirwa, bamenye ngo nubwo isi irimo ibibi ariko itorero ryawe ririmo kandi ni umucyo. Ijambo rye rirambwira ngo urufatiro rwawe ruracyahagaze kandi ngo rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Ngo ariko umuntu wese uvuga izina ryawe, umuntu wese usenga, umuntu wese uvuga ko akijijwe, umujene wese uvuga ko agukunda, ngo akwiriye kuva mu bidatunganye. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo uyu mwuka agenda akore ku mitima. Ntago tubera hose icyarimwe, ariko wowe uri hose icyarimwe. Abatukurikiranye aho baba ari hose, mu izina rya Yesu ubagenderere, imitima yabo ihereza impinduka, za mpinduka bajya bumva bagendana, bakarushaho gutangira kumva ijwi ryawe Mwami. Kuko uravuga buri munsi, ariko dukeneye ko amatwi y'abantu bawe afunguka kugira ngo twumve icyo ushaka ku buzima bwacu. Utanga ububyutse bw'impinduka, bibe ubuzima mu basore, bibe ubuzima mu miryango, bibe ubuzima mu barezi, bibe ubuzima mu barerwa. Abantu bose bumve wowe, kandi abantu bose bakora inshingano zabo nk'abantu bazaba accountable imbere yawe. Ku ijambo rye rirambwira ngo buri muntu wese azaza imbere yawe avuge ibyo wamubwiye, avuge ibyo wamushinze, avuge ibijyanye n'imirimo yose wamushinze. Turakwinginze rero ngo ugirire neza abashumba barera, utanga imbaraga zo kurera mu izina rya Yesu. Utanga imbaraga, utanga imitima yagutse, ufashe abajene barerwa Mwami Imana kugira imitima irerwa mu buryo bwose mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe zikore, kandi bizagaragarira mu kuntu impinduka zabaye, uko abantu banze ibyaha, uko abantu basubiye mu mbaraga zo gusenga no kugukunda muri buri kimwe cyose. Turagushimiye, reka ibirenze ibi ukora umwuka wawe wera akoreshe ibi biganiro, kandi urusheho kugera kuri benshi mu izina rya Yesu. Urakoze. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen.